Bihagaze nabi man. Nk'ubu iminsi 2 nta gafaranga ku mufuka, ndi sans papier muri make. Uzi ko nagashara kaza ukajya bakaguye mu muriro. Nta n'iminsi bigenga mu muriro se gusa se sha, ahubwo utavuze ko amafaranga araboneka ariko agwa mu bibazo nk'igihumbi. Nta kundi rero ibibazo byakemuka. Gushaka indi nzira twajya tubonamo amafaranga ku ruhande atari ku mushahara. Inkuru nziza gira uyidutere. Njye natekereza nkakaraga ubwonko. Ugize ngo hakongeye kwagezaho igitekerezo. Nicyo nicyo mwemerera ubundi nk'umugabo. Igitekerezo uhuzanye igitekerezo kizima. We ntega amatwi wumva ukuntu bimeze. Sibyo? Njyewe mba nabitekerejeho. Ukuntu tugiye kubigenza rero. Tugiye gukora diro yo kwiyenza ku bakiresha. Barayafite se? Sha barayafite man, wayaburira hese? Uwo mushinga warabizi muzarya man. Jereka mbere ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye kugenda mu muhanda. Urumva? Utubona nyina ari umukire, tumukura amafaranga. Gute? Uwo byanze no gushimuta biraza. Gashimuta umwana w'umuntu. Okay. Si bwa amafaranga se? Tubwire niba arawize. Ariko niba uzi neza ahantu hari amafaranga twebwe akazi turagakora. Sawa, muhaguruke ngende mujye kubereka tubigenza. Ibyo subize. N'uburyo amafaranga yabuze man. Mwiriwe. Mwiriwe neza. None se ntako mwafungurira. Ariko narumiwe. Abafunguzi babaye benshi muri Kigali. Niko se. Ubwo umuntu ungana nkawe Imana yabaha umugisha. Arakaraka sha umugisha yawumpaye kera. Turagufasha se wabaye iki? Ndi umukene. Uri umukene se umukene utazi gukora? None se mbana n'ubumuga. Aha yewe. Nta kundi nyine akira. Urakoze Mane guha umugisha. Na nawe guha umugisha. Ego. Bosi we wiriwe. Bite byawe? Ntabwo ari byiza. Byagenze gute? Ukagira ngo mutufungure. Ufite ikihe kibazo ko wicaye aha? Bana n'ubumuga. Oya baba yo. Ingeso yo gusaba bayiciye mu mudugudu ufite ubumuga hari ikigo gishinzwe kuba cyamufasha. Bare yavuye mu muhanda. Ntibeshye nongere gusanga mu muhanda. Mabere ya nyina yaranyishe. $0505. Roger. Ari 05. Yes sir. None aha ngaha ndabashaka. Reba 02 musange handi ku muhanda. Yes sir fund. Ubanguke vuba. Yes sir. Aho fund hano gifite n'amaraso ntabyibone mwana. Kirasuzugwe byatari ariko tugomba kukihimura. Gifite gashiki kacyo. Tugomba kugasimura. Kandi mukanya gende tumufate. Mukanya anciye. Mushimuta tukamureka duha amafaranga. Mukanya mushiki wanciye. Ya diro none ubwo igiye kurya neza. Cya kiryango kiba gifite amafaranga. Amafaranga arahari. Hanyuma tugomba kumwereka yuko yafotoye nawe. Yibeshye. Okay, ngiye kwambara urugamba. Muze tugende. Uyu nguyu urumva ntabwo agomba kuducinya. Akazi ni akazi fani twagiye. Umva Richard, umva rero mu Caritas nkubwire, tega amatwi se sha, urabizi uretse kunkorera, nagira ngo mbwire ko uyu munsi ifite kukwihorera aho wambesire. Mushiki wawe namushimuza kandi uteswe kutabizanamo inzego izo arizo zose za leta, ugerageza kubizana muri leta muturitse, uteswe kuzana amafaranga rero 5,000,000 bidatinze, kandi uko utinda niko mushiki wawe ababazwa. Nagira ngo nyine nkumvishe yuko nanjye ibyo wankoreye byambabaje sha. Sha gabanya iterabwoba aho ngaho. Wowe usabwe kuzana amafaranga 5,000,000, kandi ntuzizane mu ibage cyangwa mu yindi coffre-fort yayo yose. Umva nkubwire, tega amatwi, fata akajerekani ugasature ushyiremo ayo mafaranga uyanzanire sha. Sha mwana we, reka ibintu by'imikino aho ngaho. Wowe wakoze intare mu jisho, ugomba guhangana n'ingaruka z'ibyo wakoze, kandi uko utinda niko mushiki wawe ababazwa. Banguka vuba nonanga. Sawa. Mbase bro, sawa. Murezi yemeye ko agiye kuzana amafaranga yuzuye se? Yuzuye 5,000,000. Okay, ni ngombwa. Atayazana mushiki we nawe arakomeza. Tugomba tumubabaza. Turamubabaza mpaka igihe ari buyazane. Okay, nta gihindutse mubwiye ko agomba kuyangizaho ubu ngubu. Tutegereje turebe ko yaza. Tayari. Dore wa Murezi araje. Nayazane. Ko yazanye. Nayazane sha, byo bigize ngo bazakira bonyine kubera igize. Azana amafaranga natwe tuyakenyerere hose, nitwe twaramye ubukene ku buryo twabwagarukiye. Ibikutera ibibi. Wayazanye? Angaya, nandika aho ngaho ubundi. Mutese sha rubyo. Subira inyuma, hagarara aho ngaho. Amafaranga aruzi. Nanarengeje ahubwo. Mabere ya nyoko.